ikaze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nongera no kubaha ikaze. Uyu munsi rero murabibona ko nanone turi mu gikoni tugiye guteka, tukaba tugiye guteka isosi y'amagi. Hari umuntu umwe wigeze kunsaba kuyitunganya, ni isosi ushobora guteka ukaba wayirisha ibiryo bisanzwe, ukaba wenda wayitekana ukayitegurana n'umuceri cyangwa amakaroni cyangwa ibindi ushaka bitewe n'ibyo wateguye, ariko ushobora no kuyikoresha nka breakfast cyangwa se ibyo kurya bya mu gitondo, ukayitegura ukayishyira mu isahani cyangwa ku kindi kintu, hanyuma ukaba wayifatisha umugati. Niyo tugiye gutegura rero, nta bindi bidasanzwe turi bukenere. Turakenera aya magi ane, turakenera inyanya, turakoresha katangawizi, hanyuma n'igitunguru, tugakoresha na garlic powder cyangwa se inifu ya tungurusumu, ariko ufite tungurusumu isanzwe ushobora kuba ariyo ukoresha, ndetse na black pepper nibyo tugiye gukoresha. Rero turatangira dukata izi nyanya, ndazirapa ariko ushobora no kuziteka risanzwe ukazihata noneho ukaziteka nyine utagombye kuzirapa. Niba udafite rape, ariko ufite rape waba ariyo ukoresha, biba byiza kurushaho kugira ngo isosi yawe ize kuba nta bintu by'utuntu nyine tuduhirimbure turimo, ize kuba ari isosi imeze neza. Kuzirapa turazishyira ku ruhande, hanyuma n'igitunguru ndakirapa nyirapire hamwe na tangawizi, nabyo ntago turi bubikate bisanzwe turabirapa. Ariko impamvu nuko turi buze gushaka isosi nyine itarimo utuntu two guhekenya, mbese iraza kuba ari isosi yoroshye cyane. Rero tureka turapa n'igitunguru, n'igitunguru hamwe na tangawizi. Hanyuma rero tugiye guhita dutangira tube dutetse isosi. Amagi ntago uhita uyafungura utarageza igihe cyo kuyateka. Tugiye gutangira dushane, ubundi duhite duteka. Tubanze isosi, noneho amagi turayashyiramo nyuma. Iyi panu n'ubundi twari twatetseho ibindi bintu by'amavuta, nanze kwirirwa ngira andi mavuta nongeraho, niyo yonyine tugiye gutekesha. Ubwo rero ndashyiramo cya gitunguru na tangawizi. Ikikubwira yuko ibi bintu byacu byaba byahiye kuko birashye, ubundi iyo igitunguru wagikase bisanzwe ushobora kukirebuka ukabimenya ko gihiye, ariko nk'uku nguku tuba twakirashye kugira ngo tumenye yuko byatangiye gucya, nuko uhita wumva umumuro wabyo utangiye nyine kugenda
usa nkaho ugenduka nyine ukumva ko bitangiye gucya bihumura nk'igitunguru kimwe kiba gitangiye guhishwa n'amavuta ubwo rero iyo bimeze gutyo uhita ushyiramo inyanya ntabwo urindira yuko birinda kurinda byashirira cyangwa ngo bishye cyane kundi bidasanzwe ugahita ushyiramo inyanya inyanya rero ububisi bw'inyanya kugira ngo bushiremo neza byibura birasaba iminota 15 ku muriro mukeya uringaniye hanyuma ukabiha umwanya wo kugira ngo bitogote neza bivemo isosi imeze neza ariko mbere yuko turarindira mbere yuko ya minota 15 ishira hashize nk'iminota nk'itanu turuta twongeramo bya birungo bindi twongeremo ya garlic powder uramutse ufite tungurusumu ubwo waba wayishyizemo turayisimbuza garlic powder nyine ifu yayo kubera yuko nta tungurusumu mbisi dufite noneho dushyiremo na black pepper tugiye kurindira nihashira nk'iminota 5 tureka dushyiramo ibyo birungo bindi mbabwiye nyuma ya minota 5 rero turashyiramo bya birungo bindi dushyiremo black pepper ntabwo dushyiramo nyinshi ndetse na garlic powder cyangwa se ifu ya tungurusumu nawe ntabwo dushyiramo nyinshi ni gakeya gusa ko kugira ngo iyi sosi yacu igire ubundi buryohe bwisumbuyeho hanyuma noneho tugakomeza tukarindira kugira ngo izi nyanya zishye neza ku muriro mukeya turagaruka ariko iyi sosi imaze gushya neza tugiye gushyiramo amagi nyuma ya minota rero muri kubona yuko ya sosi yahiye imeze neza ubu tugiye gushyiramo amagi ushobora kuyakoroga ku ruhande ukabona kuyashyiramo ariko ushobora no gukoresha ubu buryo nabyo nta kibazo warangiza ukagenda uvanga rero ushobora gushyiramo umunyu ushobora no kuba wawutetse muri za nyanya mbere ariko byose nta kibazo hanyuma rero ugahita ubivanga neza murabibona rero yuko ya sosi yacu y'amagi imeze neza ibiryoshye ushobora kuyitegura rero kuri breakfast hanyuma ukaba ushobora kuyifatisha nk'umugati cyangwa se uramutse ufite nka capati nabwo ukaba ushobora kuyiba wayirisha ni uku nguku mu by'ukuri wayitegura habaho n'ubundi buryo bwinshi rero nahisemo kubereka ubu buryo uyu munsi kugira ngo niba nawe ukunda ibijyanye n'amagi uzayigerageze ndabashimiye cyane rero kuba mwakurikiranye uko twateguye iyi sosi naho ubutaha